Ese bigenze ute? Yaka. So si byiza cyane ibi, oya, ntabwo byaba ari, ntabwo mbizi. Pasita, bimeze gute? Nkunda ubona uba utarasaze. Njyewe ndabona nabonaga ari twiza kubera ko twari tumeze. Pasita, mbese bisobanuye iki? Mbo ni ukuvuga ngo, ariko rero mwa bantu, ibintu bibaga byabereye aha ngaha ni ibanga ryacu uko turi hano. Nta mpamvu yo kuja murabibwira n'abatakagombye kubyumva. Ibi ni ukuvuga ngo ni ikimenyetso Uwiteka aduhaye ko ari kumwe natwe kandi ntacyo tubaye. Wow. Nishimye. Nishimye cyane. Nahimbe bose, nyamara nanjye wasanga nsigaye mfite impano yo kwerekwa. Bivuze ko ari byiza murabona. Shaka njye kuryama. Kanze nkuryame iruhande ngiye. Nanjye kandi ko basigaye iruhande, ubwo rero. Siba. Mbese pasita, bivuze ngo ni ikimenyetso nyine cy'uko Imana iri kumwe namwe, mwaba mugiye guhangana na dayimoni. Kandi tuyineshe. Okay. Pasita, nyine basi nyine wirinde, nyine ujye wirinda mu byo ukora byose, witwararike. Ndabizi nyine ko uri umukozi w'Imana, ariko nawe Satani aba aguhiga hasi hejuru kugira ngo akuneshe, nyine wige kumurwanya. Basi ujye wirinda kandi witwararike. Bo humura, nta ntambara itagiraga iherezo, humura. Bo reka ngende ubwo. Jojo, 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 byuka, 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 kwicara hano, icara hano. Zuba, turi mu bibazo. Ese wabaye iki gituma ushobora kuryama hasi ukarambarara gutya? Ngerageje no kwirukanka, ntawe uzi, ndamubuza ahantu aciye kabisa. Nyine urabyumva ko ari ikibazo. Urebye ubuzi, nta mbaraga ndusha, ntiyankubita, ntiyandyamisha hasi. Nanjye nyine ukuntu bigenze, ikintu mbonye cyo, Hozi yuzuye imyuka mibi. Uriya mwana w'umukobwa arimo imyuka mibi, arimo abazimu, yuzuye abadayimoni. Uzi ko ibintu mwabigize sérieux neza neza? Biri sérieux. Uzi afite imyuka mibi, kuko nyituye bahise simbona iyo myuka mibi ngewe. Umva nguhe nkuru ukuntu byagenze. Twari turi mu nzu, njye na mama wawe, turimo turasenga. Nyine namubwiye za nzozi mbi njya ndota zanana, arambwira ati ikintu gikuraho inzozi ni amasengesho. Nanjye musaba ko dusenga, dutera iyo nzu, turasenze, turacyashya abazimu, ducyashya abadayimoni. Nyine ari yaramfasha gusenga kugira ngo numve ko mfite amahoro. Twumva Hozi atangiye kuvuza induru hano. Hano hanze? Hanze, avuza induru, arataka, arataka, arataka. Urumva ntabwo mwagumye gusenga umuvandimwe ari gutaka. Tuza kumureba, Hoza barasaze ngo mufungure nigendere, ngo ni tundi bafunze igipangu, ngo urufunguzo ruri he, ngo ibiki n'ibiki. Kumbe mama yigeze kujya hanze ngo arafunga, arukuramo, dore urwibereye ku kabati. Buriya nawe utazi ufite urufunguzo bari gukomanga. Nuko turasohotse, Hozi se bigenze bite? Ngo mufungure nigendere, ngo tumubwira gusenga, ngo ibyo byo gusenga sinbishaka, ngo ehe. Aratomboka umwana w'umukobwa, abazimu barahagarara, abanize mama wawe. Mama arirukanka aragenda. Hozi afata intoki ze azishyira mu ijosi rya mama wanjye? Njyewe se kutabivuga? Ahubwo se mama wawe ari he, ko twamwiruka turi kumwe? Sinari mu nzu se? Sinamubonye mu nzu. Nicyo nza ngana namubonye mu nzu ahagaze nkanga mu idirishya. Ubwo yagize ubwoba nyine arahunga. Njye rero ubwo Hozi dore nari mpagaze aho, yahise aniga, aramanura, nicara hasi, arankuru bahita niba yaranjyanye kunambamo ibitambo, niba yaranshyiriye bazimu, ntabwo Ubu Hozi mbizi. afite imbaraga zishobora gukurura kuri bitamubeshya? Ntabwo nsanze hasi se? Urabona Hozi yankubita se ndusha imbaraga? Nzakanigagura urebe hano. Sinzi impamvu nyine nabyizera neza, ariko nyine nanjye kubyizera kubera ko mbona mwabaye sérieux. Na mama yamwiboneye se? Twari turi kuhabwa, tekereza ko yanansize akagenda. Mana we, Hozi yuzuye abazimu we, yuzuye abadayimoni. Ntabwo nari nzi ko abazimu bashobora kujya mu bana bato nk'abariya. Nonse ubundi yabakuye he? Tabizi se. Katajya ugeze umujyana kwa Fabiola se? Reka reka. Gusa abazimu yabakuye he? Ukuntu usa afite nyina usenga. Nuko ukuntu ari munsi ye y'uruntu rwirirwa rwambaye ubusa ku manywa na nijoro, numvaga abazimu nta n'ahantu Mama agiye mu nzu se? barujyamo. Si wambwira ko wamubonye se? Njye mperuka turi kumwe na se. Mama! Yagiye. Mama! Gusa wamubonye bise wowe? Namubonye ari kundunguruka, se urumva nakubeshya wowe? Dore ikinyabwoba gusa. Bansize basigara bandigira aha ngaha. Gusa ari mama wanjye uri kubwira gutya. Nyine yansize, ntitwari turi kumwe se? Wajya ufata ururimi rwawe. Ngaho mubaza ibyabaye wumve. Dore, reba, dore. Mama! Reba ubwoba afite, reba. Reba, uvuge ngo dukomoka. Mama! Nyine bw'ibyabaye, so. Nta kibazo gihari, mama. Umunsi afite ikibazo, mufate yahungabanye, reba yanarize. Sorba nawe nanga ko utajya ufata ibintu bikomeza. Reba. Ubaye iki? N'iki ngaho tuza, ubaye iki? Kandi uzi kukubwira ibyabaye, Sorba nawe nitesha mu. Nabyumvise ko ni Maze kubaza ngo mufate nyine Wabuze. Yagiye rata, yagiye rata, yagiye. Hamagara mama Hozi. Hamagara mama Hozi. Hamagara mama Hozi. Rata duhamagare mama Hozi. Hamagara ibyo cyose bacanza kubyerera. Mama tuza, Hozi yagiye. Yagiye. Hozi wamubonye neza neza afite abadayimoni. Yego. Ese abadayimoni babonye ute, mama avugisha? Kuki uri kunshaka kwezi? Nyine biri kugucanga kubera ko udashaka kumva ibyo tukubwira. Ariko wowe ukoresheje ubwenge bwawe, ukuntu winjiye ugasanga Hozi ahagaze ndyamye, wakabaye wumva n'ibyo ari byo. Mama ngwino wicare, mpamagare mama Hozi. Oya. Wahamagara uriya mubyeyi akaza agatwara umwana Wowe wawe. wamubwira telefone ufite. Uzi? Wowe dufite ikibazo twabonye kugira ngo udufashe. Akira, hamagara mama Hozi, gira vuba. Ndabona twize. Reka muhamagare. Bitari kubaza. Alo, mama Hozi, ni yewe, ni Jojo, ntabwo ari Soroba. Mama, Iyi turagushaka mu rugo. Ngwino, abazimu baduteye, nako baza abazimu n'abadayimoni, abazimu. Ngwino mu rugo turagushaka, mama Hozi. Ngwino, yego. Ngwino nonaha. Agiye kugusa. Ukagera mu nzu, ugiye kuryama. Yesu mwami ntabara. Wajyaga. Mama, tuzi, tuzi. Mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, Mana udutabare, Mana uturengere, Mana udukize, Mana umwuka wera aza turengere, twirukanye imyuka mibi yose y'abazimu n'abadayimoni iri kudutesha umutwe. Humura, yagiye. Ukongera gusenga. Yagiye. Ukongera gusenga, mama watuje ariko tuza, nta muntu urera. Yagukora iki Mariyanga? Yagukora iki mama? Senga n'indi mizimu iraza. Njye ndahari, nta kintu yabatwara. Iyo mizimu se yankora iki musha imbaraga? Atagaruka. Hozi se? Ngwino tugere mu nzu. Ahubwo wowe kumahanga naze muvugane, njye reka mbe ngiye mu nzu. Kuko ari njye dufitanye ikibazo. Wowe utegereje. Ngwino mwana wanjye, ngwino. Uretse tube dufunze kahozi katinjira. Mwese ko muri kwinjira. Nyine kumahanga mubonane. Ngo muki? Wowe nyine kumahanga. Vungura ibibazo n'umwana. Ndabafunga ariko. Gumaho. Vuga bafunguye. Gumaho ngaho. Wa muhungu we, mbabara, mbabara rwose, genda, genda, ndakwinginze, ndakwinginze. Hano ikibazo ufite hano ni iki? Hasore ariko rero. Bimeze bite? Bimeze bite? Mwese ko umuntu umfatishije iki gikoni cyawe? Iyi mpura nande? Ndekura abana. Ndekura nyine umbwire undekuye. Cyaje gifata icyuma. Ego. Gifashe icyuma kiba kiranditse. Ngabivuga undekuye basi. Papa! Papa, papa. Nawe ni so. Abo ni bande? Nawe ni so. Bande? Wow. Ndekura rero asi ndekura. Gusa ibi ni ibiki noneho? Gashawe. Papa, bimeze bite muri Niba nayimbwira cyari hano uruhungu ruje ahangaha rero, urumbe rwo kwa Gashiraba ruje rugutara. Kimfata gifite icyuma. Ariko ikintu kigufasha ni iki washana? Gifite icyuma. Igiki se cyagufashe? Umugabo wari ufite icyuma, umugabo munini. Uwo mugabo ariko? Umugabo ubyibushye afite icyuma. Mbese uwo mugabo wari umukoreye iki? Nibyo namubajije. Afite icyuma gutya, akinkubita ahangaha gutya. None se rero genda, genda, nawe yagiye, nimba hari n'ibintu muri gupfa yagiye. Yagukubise icyuma mbona umubiri wawe ari muzima. Yakimushije. Yakiguhuje.